Ntibikunze kubaho kubona icyamamare cyangwa umuhanzi runaka akundana n'umufana we cyangwa se umwe mu bakunzi be bamukunda cyane, ariko bikunda kubaho rimwe na rimwe ugasanga ni bimwe mu bintu abantu bakomeje kugenda bishimira, ari nayo mpamvu muri iki kiganiro tugiye kukubwira abahanzi cyangwa se ibyamamare bitanu hano mu Rwanda bashatse bari abafana babo bakaza kubashaka bakabagira abagore mu buryo bwemewe n'amategeko, ndetse bamwe bakaza kugenda bakunda n'imibanire yabo, dore ko usanga akenshi abahanzi ari abantu bakundwa n'ingeri nyinshi, noneho iyo bigeze ku bakobwa usanga ari benshi. Bikaza gutungurana cyane kubona umuhanzi yahisemo umukunzi we cyangwa se wari umufana we akaza kumugira umugore. Guhaye ikaze nkubwira King Air Rwanda Trends, waduha ibitekerezo byawo hasi mu gihe wabona hari uwo tutashyizemo cyangwa se hari uburyo nawe urimo urabibonamo. Guhaye ikaze cyane. Nizera ko wakoze subscribe kugira ngo tujye tubana gatanu kuri gatanu, buri makuru yose tukugejeho cyangwa se buri update yose ijye kugeraho gatanu ku kandi. Ku mwanya wa gatanu turaza tuhasanga Papy Clever n'umugore we Ingabire Dorcas. Ni urukundo rwabo rwakomeje kugenda rutangaza benshi, dore ko rwatangiriye kuri WhatsApp cyangwa se muri groupe ya WhatsApp ubwo barimo barategura isabukuru ya murumuna wa Papy Clever. Papy Clever yari asanzwe ari umuririmbyi mu buryo busanzwe, ariko umukobwa yari aziranye cyane na murumuna wa Papy Clever ariho baje guhurira muri groupe ya WhatsApp, aho batangaje bombi ko nimero zabo bombi buri umwe yabitse nimero ye ku giti cye mu buryo bwo kugira ngo azayikenere mu bundi buryo, dore ko bakundanaga mu buryo bw'ibanga nk'uko bakomeje kugenda bitangariza itangazamakuru, aho baje gushyingiranwa cyangwa se gukora ubukwe ku itariki zirindwi z'ukwezi kwa 12 2019. Mu kiganiro gishimishije batanze kuri Rose TV Show bagaragaje ko burya kuva na mbere umwe yakundaga undi ariko mu buryo bw'ibanga, dore ko uwitwa Papy Clever ntago yari yagatangiye kugira gahunda yo kuba yavangagiye gutereta cyangwa se cyaka umukunzi, aho murumuna Papy Clever yakundaga kubwira Papy Clever ko aziranye cyangwa se afite inshuti y'umukobwa mwiza cyane witonda, ariko Papy Clever akabona nta kimushishikaje. Nibwo baje kuganira mu gicuku rwose, baganira bageze igihe cy'isa munani zuzuye, bitewe na Papy Clever uko yaramaze kubona amaze kuganira n'uwo mukobwa n'uburyo yumvise arimo arakira ibijyanye n'umubano we, ahitamo kumubwira ko amukunda ku isaha y'isa munani z'ijoro. Icyo gihe witwa Ingabire Dorcas yamubwiye ko araza kumusubiza mu gitondo cyaho, dore ko yaje kumusubiza ngo yego arabyemeye. Icyo gihe batangira imishinga yabo kugeza ubu barabana, bakaba bafite abana bagera muri babiri. Twihuse ku mwanya wa kane turaza tuhasanga umuhanzi Riderman washatse wari umufana we uwitwa Nadia Agasalo. Ni umukobwa wamenyerewe cyane mu itsinda Ibisumizi, dore ko Riderman imbere y'uko amenyana n'uyu mukobwa yari asanzwe mu rukundo n'uwo bita Asinah Erra, bavuzwe cyane mu rukundo rwabo, dore ko kugeza n'iki gihe abantu bakomeje kugenda bibaza ese urukundo rwabo rwarangiye rute, ariko Asinah nkuko yakomeje kugenda bitangaza yavuze ko n'ubundi yari azi ko Riderman amuca inyuma, dore ko uyu mukobwa ubundi Agasaro Nadia yabarizwaga muri groupe y'Ibisumizi, kandi murabizi neza ko Ibisumizi byari groupe y'abantu bakundaga Riderman. Aka kanya Riderman nakubwira ko amaze kubyara abana bagera muri batatu, aho afite umuhungu w'imfura ndetse n'abana babiri b'abakobwa. Akubwira ko uwitwa Gatsinzi Emery cyangwa Riderman ndetse n'uyu Agasaro Nadia bashyingiranywe mu 2013, aho bamenyanye cyane cyane mu mwaka wa 2011 ubwo Riderman gutangiza hip hop ku rundi rwego, dore ko Riderman yatangiye umuziki ahagana mu 2007, aho yatangiye aririmba mu itsinda rya UTP Soldiers akaza kuyivamo akaza kuririmba ku giti cye, aho byaje gutera bifu cyane, dore ko yaririmbanaga cyangwa se yabanaga mu itsinda rimwe n'uwo bita Neg G The General ndetse n'abandi bakomeje kugenda. Aka kanya niwe muhanzi wo muri hip hop twavuga ugeze ku gasongero hejuru k'umuziki wa hip hop hano mu Rwanda ndetse n'abandi bafatanyije nka Bull Dogg ndetse n'abandi. Ese ku mwanya wa gatatu turasanga nde? Ku mwanya wa gatatu turaza tuhasanga uwitwa Itahi Watch Blues cyangwa se bakunda kwita Blues Melody, umenyerewe cyane mu muziki muri R&B no muri Afrobeat ndetse na Pop. Aka kanya nakubwira ko ari umugabo wubatse ufite abana babiri ndetse n'umudamu umwe, dore ko umudamu we izina rizwi ni izina rimwe yitwa Catherine, andi mazina ntazwi. Mu minsi yatambutse nibwo yagize gutya shyira hanze ifoto y'uyu mudamu, dore ko uyu mudamu yavuzwe cyane mu minsi ya kera, aho bakomeje kugenda bavuga ko Bruce Melody yashatse umukobwa cyangwa se yateye inda umukobwa
wari umufana we kuri uwo rwo hejuru biza no kuba bibi bwo Bruce Melody yasohoraga indirimbo bita mu mutwe ngira ngo murayizi indirimbo yaje kugaruka bavuga ko yari arimo aririmbira umukobwa wari urimo aramubeshyera ko yamuteye inda ari wo umukobwa yaje kumenyekana nabo aza no kubyara umwana umwana baza kumwita Itahiwacu Bruno akakanye nakubwira ko Bruce Melody ndetse n'uyu mudamu bashakanye ahagana mu 2015 akakanya Bruce Melody nakubwira ko ari umwe mu bahanzi hano mu Rwanda bamaze kwigarura imitima ya benshi nyuma yaho akomeje kugenda akorana n'ibyamamare bitandukanye hirya no hino ku isi harimo ba Harmonize akazamo ba Choreograph Jones ndetse na ba Eddie Kenzo mu gihugu cya Uganda kakanya nakubwira ko uyu mudamu we ari umudamu wari umufana kuri urwo hejuru dore ko mu kubana kwabo byaje guturuka n'uburyo Bruce Melody yarakunzwe muri icyo gihe umukobwa akaza kumukunda cyane bikaza kurangira babanye aho mu rwego rwo kumushimira Bruce Melody mu minsi itambutse yatangaje amagambo yashimishije abantu batari bakeya dore ko aribi ibashaka kumenya neza isura y'umudamu cyangwa se umugore we kuko ntagazwe mu itangazamakuru yakomeje kugenda muhisha cyane abazwi n'abana be dore ko yatangaje amagambo agira ati birampagije kuri njye kumenyana nawe turiho kugeza iki gihe muri make ni nko kumushimira ko babakiri kumwe kugeza ku isaha mu bibazo banyuranyemo byose ariko nkubwire neza ko utaza kugira ngo ubyitiranye hari umukobwa witwa Agasaro Diane wigeze kuvuga ko atwite inda ya Bruce Melody ariho yaje kwita umwana we Itahiwacu Bruno ariko Bruce Melody nta kintu yigeze abitangaza dore ko namajwi yasohotse hanze yumvikanisha Bruce Melody ko ari maraganira n'uyu mukobwa byaje kurangira bituje ariko uwuzwi neza n'uyu mudamu niba babana bemera amategeko dore ko imfura yabo yitwa Itahiwacu Brita ku mwanya wa kabiri turaza tusanga uwitwa Igor Mabano ndetse n'umufasha we cyangwa se umugore witwa Laura Colette bashakanye ku itariki 6 z'ukwezi kwa 9 2021 uyu mudamu ubundi mu mateka yavuze ko akunda indirimbo za Igor Mabano ariko ikintu cyaje gutungurana nuko yakunze indirimbo ze atamuzi kandi bahorana bagendana mu kiganiro Igor Mabano yatanze ku gitangazamakuru kimwe yavuze ko umudamu we yakundaga kumva abakiri abafiance yumva indirimbo za Igor Mabano ariko ataramenya neza Igor Mabano wari we yaje kumumenya nyuma dore ko byamushimishije cyane bikaza gutuma Igor Mabano nawe anyurwa bitewe nuko yumvaga ashaka kuzashaka umuntu udahuje badahuje kariyeri cyangwa se badakunda ibintu bimwe kuko nimwe mu bintu yifuzaga ntago yifuzaga kuzashakana n'umuntu w'umustar byaje kumuhira rero aza gushakana nawe dore ko byaje kugera mu mwaka wa 2022 baza kwibaruka umwana wabo w'imfura ku itariki 19 z'ukwezi kwa gatanu akakanya nakubwira ko Igor Mabano urukundo rwe n'uyu mudamu byatunguye abantu benshi dore ko abantu benshi bari bazi ngo ni ifatwa ry'amashusho ariko byaje kwemezwa nyuma yaho yaje kumukora indirimbo bayita The One ku mwanya wa mbere turaza tuhasanga uwitwa Dr. Muyombo Thomas cyangwa Tom Close washakanye na niyo nshuti Ange Tricia n'umudamu wakunze Tom Close mu gihe Tom Close yarimo aratangira ibijyanye n'umuziki ahagana mu 2010 bakundanye mu gihe kitari gitoya dore ko baje gukora ubukwe ku itariki 30 z'ukwezi kwa 11 2013 mu kiganiro Trisha yigeze kuganira n'igihe.com yaje gutangaza ko na mbere yuko akundana na Tom Close yakundaga ibihangano bye dore ko Tom Close yari agezweho hariwe mu bahanzi batangije umuziki ugezweho muri ibyo bihe by'2017-2008 aho ngaho ari naho yaje kugera izi gihe barakundana baza gukora indirimbo yaje kugaragaramo bita ndacyagukunda ariyo ndirimbo yaje guhamya urukundo rwabo bari bafitanye nubwo bakomeje kubigira ibanga bigera mu 2013 nubwo baje gukora ubukwe kugeza amagingo aya ni umuryango wamaze kwaguka dore ko ubu ngubu bafite abana bagera muri 5 aho Tom Close akomeza kugenda avuga ko ari umugisha yahawe n'Imana no kuba yarabonye umugore mwiza umukundira umuryango ndetse agakunda n'abana by'umwihariko ikindi nakubwira nuko Tom Close akakanye ni umuyobozi cyangwa se niwe uhagarariye ikigo cy'igihugu gishinzwe gutanga amaraso mu gihe umudamu we ari umudamu uhugiye mu bintu bijyanye no kwandika ibitabo by'abana byifashishwa mu kwigisha abana ndetse akakanya nakubwira ko ari rumwe mu rugo rwubashywe cyane hano mu Rwanda rwo bubastari cyangwa se rw'umwe mu bastari bakomeye hano muri iki gihugu bafite urugo rukomeye abantu benshi bakufatiraho icyitegererezo
dore ko kenshi Tom Cruise akunda kugaruka mu biganiro bigenda bifasha abantu kubaka ubuzima ndetse n'ingo muri rusange, nanone akagaruka ku buzima bw'abana, dore ko ari byo bintu yize cyane muri kaminuza nk'uko akomeje kugenda bitangaza. Nakubwira ko ikindi kintu tazi kuri Tom Cruise nuko ari umwe mu bahanzi bazamuye umuhanzi The Ben ndetse n'abandi batandukanye bagiye babafasha kugira ngo bagere aho bageze aka kanya, kuko nawe yakomeje kugenda agaragaza ibigwi bidasanzwe. Nakubwira ko twagarukaga ku bahanzi batanu bagiye bashakana n'abari abafana babo cyangwa se abakunzi babo babakundaga bikaza kurangira babaye umuryango. Ni byinshi turi kubategurira. Nakubwira ko wakoze subscribe agenda abona byinshi kandi byizanga kuri Rwanda Trends, kandi nibutsa abantu ko ubundi ikintu kijyanye n'amakuru y'imyidagaduro turagenda tukagucukumbura tukamenya byinshi bijyanye n'abahanzi ndetse ukagisobanukirwa na byinshi wibaza. Mu gihe waduhaye igitekerezo cyangwa ikibazo wibaza tukagukorera ubucukumbuzi, byose tugenda tubikugezaho 5/5. Kandi ngushimira wowe twabanye, komeza ugire ibihe byiza kandi Imana ikomeze kukuba hafi mu byo ukora byose.